Se mukristo muri uyu mwaka watangiye uri kwera izihe mbuto ibigeragezo uri kubona bikubayeho byinshi uburwayi kubona bubukubayeho karande ariko ibyo byose uwiteka arabireba urarira ukagira ngo naga ari kumva urataka ukagira ngo naga ari kumva ariko najya nkubwire ba Kristo na muntu kumva nk'uko uwiteka kumva wo wihanganira ibyo bigeragezo byose kandi wumve yuko uri gukora uzahembwa Zaburi nshya Amazina yanjye nitwa Bankunde Jose. Ndi umukobwa ushima Imana. Tembanyije mu rugendo rujya mu ijuru noneho ndimo ndasiganirwa ndi Umunyarwanda. Ndesa duhana umugisha. Amen. Ukaba uri umuvugabutumwa. Umuvugabutumwa. Mu buryo bw'imivugo. Uburyo bw'umuvugo no mu buryo bw'ijambo. Ijambo ry'Imana. Uyu munsi watugezaho ijambo ry'Imana mu buhe buryo. Umuvugo cyangwa nabwira ko ni ijambo ndetse. Mfite umuvugo. Ako mfite n'ijambo ry'Imana. Ok, reka duseke tutagire. Imana iyo bukuyobore ni uko nk'uko biba bigenda. Yego. Turagushimiye nyir'icyubahiro. Tugushimiye imbabazi zawe nyinshi zitarondoreka. Tugushimiye yuko ugirira neza bose utarobanuye. Kandi tugushimiye yuko ineza yawe idohoraho iteka ryose. Kuba twabyutse bikemera si uko hari ibindi twatanze ahubwo ni umugisha twagiriwe tukuraritse kugira ngo ubane natwe muri iki kiganiro niwe wagiteguye ko kiba gutya ugeze ibyo ushaka ku mitima isaraye kugira ngo abashe guhemburwa n'ijambo ryawe ugiye kuvuga uhabareho umukoresha kandi udukurikiye ahemburwe n'ijambo ryawe twese bitwizeye mu izina rya Yesu Kristo amen karibu konze bazabrisha ndabashuje mu izina rya Yesu Kristo umwana wacu shimye Imana ko ari umukozi w'umuhanga shimye Imana ko yandinze natari wo kurindwa shimye Imana kuba nyigihagaze nyigihumeka imyuka abantu bazima abandi barapfuye ariko ngenda cyariho mu meko umwuka w'abantu bazima si ku bwanjye ahubwo ni kubwa imbabazi z'Imana shimye Imana y'amasaha kigumye kundinda kandi igukaguma no kumba hafi haba ari no mu byo ngenda nyuramo byose kaguma kumba hafi kandi shimye Imana nanone kikindindiye mu buntu bwayo kandi nanone nyisaba imbaraga hanyongerera imbaraga kandi zandite kugusari sarura gyegereje kandi kindi ba Kristo mwese mbifurije kuzaza tugafatanya urugendo rutwerekeza mu gihugu cyo mu ijuru kuko ariho turimo turasiganirwa kuko muri isi ni amahoro twahaboneye nta n'ikiza twahaboneye usibye umubabaro n'agahinda ariko ba Kristo mbijeje yuko hari igihugu cyiza twateguriwe kizataha amabera kandi bisaba kugikorera kwera imbuto nziza zikwiriye abakiranutsi zikwiriye abihanye iyi si yidushuka gitwereka ibyiza twibagirwe umuruho twahagiriye ahubwo mwese mbashishikarije kuza tugasiganirwa muri uru rugendo rujya mu ijuru ruzatahamo abera kandi n'abihanganiye ibigeragezo ibigeragezo ibiduhiga ari byinshi ariko iyo tugumye kwizera Uwiteka tuba hafi haba mu ntambara haba no mu bibazo no mu ishyamba ry'inzitane naho Uwiteka arahakurindira aho ubona bikomeye Uwiteka bahari wikwiheba ngo ugere kure cyane wumve yuko na ruvugira ufite wumve kuri wenyine hari ukureba naho imiryango itakureba ariko hari ukureba usumba ibiri ku isi byose ari nawe waremye ibi byose tubona umuvugo mfite uyu munsi urerekeza ku rugendo rujya mu ijuru ukatwereka inzira tunyuramo kandi iyo wihanganye ukarwanya ibyo bigeragezo byose ukabyihanganira ukababazwa n'umubiri ukababazwa n'abantu ariko iyo wihanganye uwiteka kuba hafi kandi araza akakurwanirira ibyo byose nubwo binyuramo wibona ko uwiteka yagusize ahubwo muri kumwe
impamvu ibyo ubona birimo birakurwanya ni ukugira ngo Uwiteka azabona hanyura aze yiyerekane ko ari Imana iriho kandi ari Imana ikora muri ibyo bigerageza ubona ntacyo bizagutwara Uwiteka kuko muri kumwe. Umuvugo mfite uyu munsi uravuga ngo nari mbabaye mfite agahinda nari ndushye ndemerewe cyane narebaga hepfo na ruguru narebaga hirya no hino nabuze uwandengera nagendaga natazi yonja maze Uwiteka arambona aramumuriza cyane humura mwana wanjye humura ndi kumwe nawe. Uwiteka arambwira ati yewe mwana wanjye ko mbona wabuze yujya mbese waje tukajyana. Nanjye ndamukurikira bitewe n'agahinda nari mfite mpitamo kumukurikira kuko narebaga imiryango nka kayibura kuko narebaga n'inshuti nka kazibura ariko Uwiteka we niwe wambonye. Maze ndamukurikira nguma kwihanganira ibyo byose ndagenda ndamwegera mutura amaganya yanjye n'agahinda maze aranyumva arambwira ati humura humura ndi kumwe nawe kandi nzagutabara. Numvise muri njyewe nuje arambwira ngo ihangane nubwo uri muri ababarizwa mu isi none ukababazwa n'abantu ugatotezwa n'abantu ukangwa n'abantu ukangwa n'inshuti n'umuryango ndetse ukanaba n'ipfubyi humura mwana wanjye ndi kumwe nawe naho wabura ababyeyi ni njyewe mubyeyi wa mbere. Maze nihanganira ibyo bigeragezo byose nguma kumukurikira arangira arambwira ati mwana wanjye ngwino tujyane nkwereka inzira nziza izakugeza mu gihugu cyiza mu gihugu ndimo ndagutegurira mu gihugu uzaboneramo amahoro. Maze nanjye ndamukurikira arambwira ati nubwo inzira uri kuyibona ni inzira ntoya cyane ni inzira ifunganye ibigeragezo ni byinshi cyane ariko kuko ndi kumwe nawe ntacyo uzaba kandi imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza ariko abiringiye izina ryanjye ntabwo nzigera mbakoza isoni. Nanjye nkikimera kubona iyo nzira ndamunyigumamo arangije ansigira ijambo ryiza ryihumure arambwira ati umva mwana wanjye nubwo ubabarizwa mu isi ugatotezwa n'abantu ukangwa n'abantu ukababazwa n'umubiri satana akakwihebesha humura mwana wanjye ndi kumwe nawe ndagengiye kugutegurira igihugu cyiza ndetse naho tuzicarana tukabana mu mahoro. Maze nanjye ndasigara Uwiteka akomeza urugendo nyikiraho mu isi nahuye n'ibigeragezo byinshi cyane ahubwo biriyongera mu gihe numvaga yuko njyewe ngiye gutabarwa ahubwo ibigeragezo byariyongereye birusha mbega umubabaro mbega agahinda n'ishavu mbega kubura ubutakira ukabura n'uwaguha amazi yo kunywa ibigeragezo biragenda bimbaho byinshi cyane ubupfubyi nabyo bundimbanyije ariko iyo ndi kumwe n'Uwiteka ubupfubyi ndabwibagirwa kuko yambwiye ko azambera data akambera na mama. Nagumye kwihanganira ibyo bigeragezo nguma nanjye gusenga maze Uwiteka naguma kumba hafi umubiri uragenda urambabaza ariko ubu ngubu nshimye Imana ko hari ibyo yakoze nibutse aho yankuye ngarutse kuyishima. Nyikiraho muri urwo rugendo nagumye kuwirindira Uwiteka ku munara yari yaransizemo nguma kurindira muri iyo nzira yari yarasize anyeretse maze arambwira ati yewe mwana wa yewe mwana w'umuntu uri kubabarizwa mu isi guma mu mwanya urimo ugume mu nzira nziza mu nzira nagusizemo kuko nanjye ndimo ndaza vuba nje guhembura guhembura ndetse no guhana kandi ndaje nkuzaniye ingororano nshya we wihanganiye mu isi ndaje nkuzaniye ubugingo bushya kandi nkuzaniye ikamba ry'ubugingo. Bakristo ese nawe waba warihanganiye ibyo bigeragezo nawe witeguye kugiye guhabwa Imana wateguriwe n'Uwiteka mbese witeguye kubyakira gute? Iri kamba kuribona riraharanirwa ese uri kwera izihe mbuto? Bisaba kwera imbuto zikwiriye abihanye
nk'uko muri Matayo 3 umurongo wa 8 haratubwira ngo dukwiye kwera imbuto nziza zikwiriye abihanye. Se mu Kristo, muri uyu mwaka watangiye uri kwera izihe mbuto? Ibigeragezo uri kubona bikubayeho byinshi, uburwayi kubona bo bukubayeho karande, ariko ibyo byose Uwiteka arabireba. Urarira ukagira ngo naga ari kumva, urataka ukagira ngo naga ari kumva, ariko najya nkubwire ba Kristo, nta muntu kumva nk'uko Uwiteka kumva. Wowe wihanganira ibyo bigeragezo byose kandi wumve yuko uri gukora uzahembwa. Haranira ijuru, dukorera isi nk'abazayivamo, dukorera ijuru nk'abazaritaha. Isi yitwereka ko iryoshye, twibagirwe ko hari ijambo twasigiwe n'Uwiteka na Yesu Kristo ajya kugenda nk'uko yatubwiye ngo nubwo ngiye mbasigiye umufasha ari we Mwuka Wera. Mbese Umwuka Wera wasigiwe uri kuwukoresha gute muri ibi bihe? Ese ugira umutima w'urukundo? Ese ugira umutima w'impuhwe? Wireba abantu, wireba abakene ngo bafate uko batari, wumve ko wewe wagezeyo. Ahubwo subiza amaso inyuma, wibuka aho wavuye, wibuka aho yagukuye, wibuka ko yagukuye mu ishyamba ry'inzitane, kandi no kuba ukiriho, kuba abandi barapfuye wowe ukaba ukiriho, nuko Uwiteka kigushaka. Nawe biharanire kandi uzahabwa ingororano y'abera, kandi nyuma y'ubu buzima hari ubundi buzima bushya. Ushobora kuba uri kurira uyu munsi ariko ejo ugaseka. Wowe wiringira Uwiteka, wumve ko muri kumwe kandi igihe cyose azagutabara. Kuko imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza, ariko abiringiye Uwiteka nta kiza bazigera bakena. Umuvugo nari nateguye ni uwo ngo tujye gusoma ijambo ry'Imana riri muri Zaburi 37 umurongo waho wa 3. Haravuga ngo wiringire Uwiteka ukora ibyiza, guma mu gihugu, uba mu gihugu ukurikize umurava, kandi wishimire Uwiteka, nawe azaguha ibyo umutima wawe usaba. Wiringire Uwiteka ukora ibyiza. Ushobora kwibaza ibyiza ushobora gukora ni ibihe? Nk'uko umwana akora ibishoboka byose agashimisha ababyeyi biwe, nawe ntabwo wabura icyo ukora kugira ngo ushimishe Uwiteka Imana yawe. Imana yakurindiye umuryango, Imana ikakurindira mu gihugu kitari icyawe, iyo Mana ntabwo wabura kuyishima. Kandi wishimire Uwiteka, nawe azaguha ibyo umutima wawe ushaka. Hora igihe cyose wiringiye Uwiteka, wumve ko muri kumwe, umuhamirize mu bandi ibyiza yagukoreye, kuko nawe ibyo uzamusaba byose azabiguha. Kuko umwiringiye kandi nawe mwiringiye uzigera ukorwa n'isoni. Wowe mwiringire, ibyo ushaka byose uzabibona. Ku murongo wa 5 haravuga ngo ukoreze Uwiteka urwo rugendo rwawe rwose, abe ari we wiringira nawe azabisohoza. Muri urwo rugendo, sinzi urugendo uri kugendamo urwo ari rwo, sinzi inzira uri kugendamo iyo ari yo, ariko wowe mwiringire, umukoreze urwo rugendo watangiye, akurindire muri urwo rugendo watangiye. Ibigoranye n'inzitane zibari nyinshi, ariko nurumukoreza urwo rugendo azarukurindiramo, kandi ibyifuzo byawe byose azabigusubirizamo. Umurongo wa 6 uravuga ngo kandi aziyerekana gukiranuka kwe, aziyerekana gukiranuka kwe nk'umucyo n'ukuri ku rubanza rwawe ku manywa y'ihangu n'amanywa y'ihangu. Uwiteka aziyerekana, mwiringire, aziyerekana. Ibyo ubona bikurwanya, abo bantu ubona bakurwanya, Uwiteka aziyerekana.
aziyerekana ukware wenda gusabye kugira ngo umwiringire umuharire ibyiwawe izo namba rubona Uwiteka ni uzishoboye kandi Uwiteka igihe cyose ahora yiteguriye kurwanirira abamwizeye ndetse n'abakimwiringiye Tyariza Uwiteka umutegereze wihanganye nuhagarikwe umutima nuhagarikwe umutima nubona ibyiza mu rugendo rwe n'umuntu usohoza inama mbi wihagari ku mutima nibyo ubona biguteye ubwoba ibyo byiguhagari ku mutima kuko azabyikorera arabireba ubwo burwayi bwawe arabureba bivuga ngo abaganga babuze indwara Uwiteka na ndwara adakiza wowe mwiringire wumve ko ari wowe muganga kandi ba Kristo itegereze urebe hirya no hino kwa muganga hari abamerewe nabi hari abacitse amaguru hari abacitse amaboko ariko wowe byose urabifite Uwiteka musaba imbaraga abigushyigikiremo ayo maboko wahawe uyamukoreshereje ayo maguru wahawe uyamukoreshereze kandi tugira umutima w'urukundo ndetse n'umutima wo gusabana n'abaribo bose kuko Uwiteka akunda abahuje imitima bagashyira hamwe nakeneza ijambo ry'imajamo na tebena mane bwo mugisha ko tumwa tugejejeho ya gusambaga usenke kumuntu wumvishe ubutumwa kugira ngo ahinduke usenge kugira ngo umuntu wumvishe ubutumwa ahinduke ubundi Imana izabikiza ibindi karibu uri Imana nziza uri Imana ifite ubutware n'ubushobozi urarufuka bana Omega Uwiteka nyaguhora ku ngoma aya masanda kwinginze ndaguhenze henze Uwiteka nyaguhora ku ngoma ndagutakiye aya masaha mwami Imana mvuze ijambo ryawe kandi mwami Imana ndivuze ndi umwana w'umuntu ariko Uwiteka nyaguhora ku ngoma nzika atari njye warivuze ahubwo ari wowe wivugiye kandi Uwiteka nyaguhora ku ngoma senge imitima yose izumva rino jambo ryawe reko Uwiteka nyaguhora ku ngoma muzabashyigikire kandi Uwiteka nyaguhora ku ngoma mubambike imbaraga muri uru rugendo rujya mu ijuru uzemera guhinduka mwami Imana uzabane nawe kandi mwami Imana azayoborwe nawe kandi Uwiteka nyaguhora ku ngoma mbasabiye imbaraga za ndetse n'umwuka wera reka mwami Imana bakomereze ibirenge muri uru rugendo inzitane mwami Imana ni nyinshi cyane Uwiteka nyaguhora ku ngoma ibyageze ni byinshi cyane ako kuko ijambo ryo yatubwiye ngo nakwiringiye uzigera ukorwa n'isoni reka mwami Imana ubakomereza amaboko kandi Uwiteka nyaguhora ku ngoma reka abakiri mu rujijo bavane mu rujijo kandi Uwiteka nyaguhora ku ngoma reka ubigaragariza ubereke ko ari wowe Mana kandi mwami Imana wiyerekana ukuri kuko mwami Imana imirimo yawe ujye ukora itangaza abantu reka Uwiteka nyaguhora ku ngoma uzakuganyira uzamwumve reka Uwiteka nyaguhora ku ngoma abarwayi uzabakize kandi Uwiteka nyaguhora ku ngoma niko senge n'iki gihugu cy'u Rwanda reka mwami Imana ugume kugishyigikira kandi mwami Imana ucyuzuzamo imbaraga za n'umwuka wawe wera kandi Uwiteka nyaguhora ku ngoma niko senge n'abanyarwanda bari hanze yacyo bazumvira ijambo ryawe reka mwami Imana uzabashyigikire kandi mwami Imana reka uzabambika imbaraga reka Uwiteka nyaguhora ku ngoma bakora business mwami Imana uzayigeremo kandi Uwiteka nyaguhora ku ngoma muzabereke ko ari wowe Mana uzabarindire mu gihugu kitari icyabo kuzageza igihe mwami Imana uzaza gutwarira itorero rya ndetse n'abakiranutsi mwami Imana nabo bazaboneke muri uwo mubare kandi mwami Imana niko senge n'abarwe bazumvira ijambo ryawe reka mwami Imana rizabahumurize niko senge n'abakiri mu byaha reka ubavane mu byaha mwami Imana ubereke mu nzira nziza yawe kandi mwami Imana babashe kuyikomeramo kuko ari wowe Mana twiringiye ngawe Uwiteka nyaguhora ku ngoma
tuguhaye karibu n'ikaze kandi umwami Imana ugume kudushyigikira muri byose twagusabyishe nk'abana b'abantu ariko uduha ibyo nabidukwiriye bitatuma tujya kure yawe mu izina rya Yesu amen.